kibazo ufite. Mm. Basi si wagiye kwipimisha ukareba ikibazo ufite kuko nakokotse mu minota mike kandi ndaryamye nange ndagushakisha abantu bakibaza. Umbonye mu nzira akamereza igihumbi akagira n'inzara mfite. Imana Imana yarabikoze kandi Imana ihora ibikora, sibyo? Imana yarabikoze, humura, bizagenda neza. Wowe komeza wizere, cya leta tugitsinde tugikubite.
Yego. Nigiraho kuri kureba kandi. Usanga ari ukuri ya gotivision ntikiriho bari bayikuyeho bayihinduriye n'amazina nago narengana uko niyo ngenge ibiro hafi cyo eh ejo bundi ngiye bumara kubona kiriya kiganiro wakoze naraye ndabyina abantu bose nagitifaza kumbaza ikibazo bikibyo nishimiye za kumbaza bimeze ute naraye ndabyina sinarya sinanonywa ariko ndara nishimye umunsi nijoro Mani kumpera umugisha turi muri gahunda rero ya y'umusangiro twawise umusangiro wo gushima Imana ndetse no gutanga nk'icyacumi cyangwa ituro ryishimwe ku bantu kubera ko Imana iba mu bantu Imana ni umwuka n'abayisenga bagomba kuyisenga mukuri no mu mwuka ariko kandi Imana yaremye umuntu kuko yari imukunze imigisha myinshi tuyikura mu bantu rero iyo uhemukira abantu hari imigisha itakugeraho ariko yugirira neza abantu hari imigisha bagusabira ikakugeraho uyu munsi rero turi kumwe na company yitwa Marshall Real Estate nibo barimo kuduherekeza muri uru rugendo muri mu miryango twatekereje dusanga n'ubundi tubagera ariko muri mu miryango twatekerejeho twifuza ko twabageraho tugasangira namwe bikeya ariko bikaboneka mu byo twateguye harimo ibiribwa harimo amakayi y'abana abana bambwiye ko bari muri vacances harimo amakayi y'abana bagomba kujya ku ishuri bafite dukayi dushya uraza kugenda checking uraza kugenda urebe sibyo abonye ari byiza cyane nubwo ndarareba ngibibona nabwo nashishemo wikanzemo ni harya n'umuhungu n'umukobwa n'umukobwa n'uzi ko mbona yabaye igikumi vuba n'abahungu ko yabaye igikumi vuba ra keri ko yabaye igikumi vuba ra yari yatangira kuvuga se azi kuvuga ibintu byose azi kubivuga we muganiriza twumve niba avuga keri yarari kumbaza ngo mbese uriya ninde uriya ninde papa yego yari yatangira kubaza papa ajya bimbaza niyabonye umuntu w'umugabo atambuka hari yaramubaza weho uye papa yo mu papa we uri papa wanjye yo yamubwira aho ngo ugenda rero keri uri mwiza uri cija none se baba ari he ngira babu azane biscuit azanire keri na ji babu tuzanire biscuit na ji nawe wizanire hayimuzanire na keri ubuzima bumeze gute mama ubuzima naga bari neza yego ngenda byicuma bigakunda bundi bikanga ariko hari amafaranga bigeze kumereza tugendanya hingamo ibirayi namwe wa mu mama Esther yego yohereje yego hingamo ibirayi bamaze kwera ajya uheruka hariya hano ibikarito wapi ndabona ibintu byose bimeze neza nabonye hano mbona ibirahure mbona iki nabonye na televiziyo wow televiziyo yo twari tunayo mwe mwifite na mbere ipfuye yari ariko ubirakora ntusare gitere yayo niyo yongiye gupfa itwari twarayibitse ese wabana gihari cyarapfuye nyine twarakiretse aho nza kubona amafaranga ndayikoresha ubwo nesheshe byabirayi nguramo ibirahuri bura nabonaga ibibazo byabaye ngavuga mana koko mana urareba cyangwa ubona ana ariko yabikoze neza ubuzima bugenda bukunda ariko ntabwo bikunda neza ko mbona byiza nasanze n'amazu hano yarasenyutse barambwira ngo niyibiza byagenze bite kugira ngo n'amazu kuko njye mperuka hano hari amazu ariko nasanze yose ntayahari byagenze bite inzu ya hano yo amazi yaraje gucya asenyana na barabari kubaka bundi bushya hano hose amazu ntabwo yarahari ngo aya ni amazi yakoze ibingibi yego abantu bose ntabwo bari batuye buri inzu niyo yari isigaye ihagaze hano yonyine ayandi mazu yose yasenyutse yego rero turi kubumba nge nibazaga mwarashenye nimwe mwabikoze bambwira ko ngo aba bose bari kubaka bundi bushya bo ni uko babonye ibyangombwa by'ubutaka ibonye icyangombwa cy'ubutaka baragufasha ukaguhereza amabati na sima ibindi ukaza n'inzugi ibindi ukabyikorera njyewe rero icyangombwa cy'ubutaka natinze kukibonana n'ubundi cyagishaka
ubwo ningibona ha ubwo nanjye bazancira gusa ndi ku rutonde ariko nabuze cyangombwa cyo kuba natangira ko ningibona bizakunda oh imana ibirimo imana ibirimo kandi zabikora nyuma yo kumenya rero ko yago TV show yavuyeho nibiye bitekerezo byakuje mu mutwe bari bayi kuyo by the way ariko umuntu wabikoze arafunze baramufashe arafunze humura yego kwihanira na gari byo ariko no kumufunga nabo bihagije urumva kumufunga bidahagije nago bihagije buraho kugira hari anafunge nago mbize nago ndi mu kifuza cya buri umwe wese kubera ko bidahagije byaruta ukahumye akababarirwa ku mutima hana bya bindi by'amagambo yego nubu nige namwe wababariye abantu bibona njewe naramubabariye kubera ko si ndamwihanira kuko umuntu amuhanye nago igihano cy'abantu bamuhana nago cyabagihagije nago gihagije imana ikurikije ibikorwa byiza cyangwa bibi yakoze imwihanire niho byaba byiza naho twe bantu cyangwa si n'undi muntu twebwe n'ubundi twaramubabariye dusigaje kumva icyo amategeko ateganya n'ubundi mu minsi iri imbere bazumva yafungwa ikibazo ni uko barimo kugira ngo turimo turatwika hari abarimo kuvuga ngo turimo turatwika ngo turimo turabeshya ngo turacyabeshya ko ngo cano nitwe twari twayikuriyeho ngo nitwe twayijyanye amasengesho mwasenze ntabwo yabaye imfabusamamo ni ukuri imana yarayumvise iranayasubiza hanyuma uyu munsi turi kumwe namwe ubu turi kuri Yago TV show uraza uzabona kino kiganiro nawe uzashyire kandi uzakibonera kuri Yago TV show uhumure imana yarabikoze caniragaruka ubu tuvugana caniri mu maboko yacu narabibonye ukimara gukora kiriya kiganiro wakoze mana narishimye bitabaho na nubwo ntya nariye n'ibikabije ahubwo ni ko narushijeho kurya nabi niko navuga no kurya bike ariko ngumva nkomeye icyo gihe ngibyumva nagenda gumaya guri kumpoha abantu bose bakibaza hariho n'uwaje kumbaza turi ku mafaranga iki kibazo ufite basi si wagiye kwipimisha ukareba ikibazo ufite kuko nakokotse mu minota mike kandi ndaryamye nanjye ndagushakisha abantu bakibaza umbonye mu nzira akamereza igihumbi akagirana inzara mfite yego nyine nago mba ncyabihagije ariko nago yari inzara ikibazo nari mfite navugaga mana yanjye ko tubayeho ku bwa Yago TV show kuba turi ahantu hameze neza cyangwa si ngikora ngibunzabunza utwo mbunza kwari ukubera Yago TV show amafaranga bamaye niyo ngoresha kagira gucya igihe cya finali kigeze turaburara mbere mu maso ya mbere habagaho no kuba twaburara yego kuva icyo gihe nafata umwanzuro wari amafaranga ntabwo turaburara kirasa neza cya keri n'udusatsi dukaraze baragikaraje kubera nyine kurya nabi yego ariko ubu mana yarabikoze babu wabahamagaye ko bakazana bo bakavuga barebe ukuntu abantu barebe ukuntu bakuze abantu barebe mubanze murebe ukuntu abana ba Big Boss bakuze uyu nguyu Big Boss yagiye oya n'umuri tugusanze mu kazi mama ntabwo dutinda humura singomwa kujya kwambara ngo kujya humura rwose uyu mwana Big Boss yatabarutse uyu mwana bamutwite ariko uyu munsi aragenda nababwiye ngo mu gihe Imana izaba ikidutije ubuzima mu gihe Imana izaba ikemeye ko tubaho uyu muryango ntabwo tuzawutererana uyu muryango ntabwo tuzawuterana tuzakora uko dushoboye bibe bike tubisangire bibe byinshi tubisangire kandi dushime Imana uyu munsi urabona ko ni igikumi keri we Frank muze ndashaka murebe ukuntu abajene bakuze bameze neza cyane kandi turashima Imana turi muri celebration twe turimo turaserebura ineza y'Imana turimo turaserebura ineza Imana yatugiriye ikongera kutugarurira ibyacu kubera ko hari benshi babifuzaga ko birangira amasengesho wasenga kuvuga ngo iki mama fra kuko abantu bose badusengeye nabwo wenda bose twabageraho ariko turabashimira abantu mwese mwasengeye Yago TV show Imana ibahe umugisha
Imana ibaho umugisha n'ubu ndacyashima shimire n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwadufashije gufata uwari watwaye cano n'uyu munsi akaba ari mu maboko y'ubutabera hanyuma shimire Mbabazi Isaac aka Lick Lick wadufashije kuyirikavaringa neza cyane bakatwemerera muri Google bakabona ko ibyo tuvuga ari ukuri canari yacu hanyuma twasuye umuryango wa Big Boss abana byagenze gute ko mbona batazi Frake waza babu we bimeze bite ubwo nyine babu urabona ko nibwo yarahingwe ariko nababwiye ngo muzanire keli ji na biscuit none mwabimwimwe Frank ari yageze mu kangaka Frank yakoze cya leta cyo mu hagata wow P6 wow hanyuma babu agiye kujya mu wakane hanyuma umukobwa wanjye ari Fani rero nago byangundiye ko mbona tike bafunze ari ndabitameze neza yego mbona tike yo kuba namwoherereza ngo atahe ubwo biba ngombwa ko agumane ajya kuri muri vakase ahandi hantu muri famiye pole sana reka tuguheshe umugisha kugira ngo fanaze aze kureba mama ariko nzi neza ko akira mama akira imana iguhe umugisha aya mafaranga tuyatuyeho umugisha hari amafaranga tujya duhabwa ntatugirira umumaro ariko ayo tuyatuyeho umugisha yaba menshi cyangwa make ariko tuyasangire hanyuma dushime imana kubera ko keri ariko keri arishimye bambe urumva kubera ko hari ibintu twagiye duhabwa ariko bitatugirira umumaro kandi ndifuza ko utugiriraho umugisha nkuko natwe dusanga tukugiriraho umugisha wow ayayayayaya ingabo zaje fra ngino kwanze banze we nyambire kabisa bite se ndabona warabaye ikigabo wana icya leta ngo bimeze gute cyari gikomeye babu ngwino hano babu wambaye neza fra nayo wambaye neza tubwire icya leta byari bimeze gute cyari cyoroshye reba hariya muri kamera waragitsinze nubwo amanota ataraza waragitsinze nzi ko nagitsinze wow congratulations in advance reka tubwire ngo congratulations mbere yuko rwose amanota asohoka sibyo tukubwire ngo congratulations ubundi abanyarwanda bamenye ko uyu nguyu ari umuhungu wa Big Boss uyu ni umuhungu wa Big Boss yaratabarutse umugabo w'imfura cyane umugabo nakundaga kandi n'ubu ndacyamukunda kubera ko n'uyu munsi ndasura umuryango we ndi inshuti y'umuryango we nkeka ko naho ari ntabwo ababaye aho arameze neza sibyo Frank papa hanari ntameze neza ubu ngubu kabisa reka tumwifurize uruko ridashira kandi tumwifuze kuruhukira mu mahoro uyu rero ni umuhungu wa Big Boss agakurikirwa na babu hagakurikiraho witwa Fanny utari hano hagakurikiraho bucura ariwe keri bakumere kabisa mumeze mute se musaba urakomeye hano mu rugo se bimeze gute deri biza byaraje birabasenyera nyine nokwihangana ugategereza ko Imana izabikora wow Imana urayemera urayizera yego wow babu bite neza urakomeye yego ase ko mbona nambara gufite babu byagenze gute ntacyo kumbona ntambara gufite cyangwa uvuye gukina agapira wananiwe ariko ndabona abana basa neza mama barasa neza babu nabazanirera amakayi sibyo nimusubira ku ishuri wowe uzajya muri secondaire gira hino ba hano wowe uzajya babu nawe hagarara hano wowe uzajya muri secondaire sibyo nabazaniye amakayi baraza ku mama araza kubereka bazaniye amakayi wowe nujya muri secondaire ugomba kujyana udukayi dushya kabisa babu nawe ejo muri uzajya mu kangahe mwakane uracyari mu wakane agiye kujya mu wakane ubari mu wa gatatu agiye kujya mu wakane okay babu nawe ugomba kugukubita udukayi duhya na Fanny sibyo ubundi mwibuke ibintu nababwiye kwiga ni ingirakamaro siko nababwiye ishuri mugiye mugifite ubushobozi bwo kwiga muzaryige kandi mugomba wabaye wakangahe babu ntutubeshye ntubeshye mama arahari nafashe birote wewe bayo kangahe wewe wakoze cya leta yeye nakoze cya leta Fanny yakubwiye umwanya we wewe wakangahe Fanny yabaye wakene wow Fanny tugomba kumuhemba mwegere mama babu twegere mama
agira amanota 71 na rimwe. Hanyuma Kelise urateganya kumutangiza ryari uriya? Nawe mu kwa 9 arajya garidienne. Mu kwa 9 azajya mu ishuri. Keri. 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 Keri twakubonye wakwisha twakubonye. Keri twakubonye twakubonye. Twakubonye twakubonye. Twakubonye kabisa. Nishimiye. Nishimiye kongera kubasura mama. Nishimiye kongera kubasura. Nishimiye kubabona nukuri. Ntabwo twabikekaga nari nzi kubwo kongera guhura bitako ndariko nanahamagaye cyo ndamubwira ati mbabarira umereze nimero ya yago nayo mfite. Noneho nimuvugisha ngabona simubonye kuri rezo. Zamfashe. Jo kubwira Imana tumusuhuze nawe tunamushimira n'umwana mwiza yakoze cyane yatumye menyera amakuru ku gihe yarampasha nyine kumenya yanarambwiye ngo uruguteganya kuzirwa kubwira ati niyo utaza kubana bityo ati se wampasha ukangezayo nta kibazo buriya nanjye nateganyaga kuvuga ngo nzabwire cyo atagezeyo yakuzane mu rugo. Wow, muze kunyisurira ariko muzaza i Kigali. Muzazi Kigali muze kunyisurira kabisa. Uzazene n'abana. Tuzabipanga. Hanyima tushaka ukuntu muza muzi Kigali kunyisurira. Tubikore vuba. Bravo nkubwire mfite urugendo. Mfite urugendo ngiye kujyamo hanze y'u Rwanda. Ningaruka. Sibyo? Ningaruka. Nzahita mbwira mama. Nimero ndacyayifite ngiyewe. Bari bantwaye email bituma nimero zose nzibura ariko twakoze recovery. Twagaruye email yanjye za nimero zari ziriho ubu zose ndazifite nta kibazo mbone no gutanga itangazo muri kino kiganiro ewana ubu nimero zose ndazifite hari zari zabuze nyine nako zose zari zabuze kuko bari batwaye email byose hamwe so ariko ubu ngubu bimeze neza kabisa ama nimero umuntu nari mfitiye nimero n'ubundi ndacyayifite irahari hanyuma turimo turagana ku musozo fra igira hano imbere utubwire icya leta waragikoze kandi watubwira ati ngiye naranagitsinze. Nidusanga rero waragitsinze urashaka ko tuzagukorera iki? Urashaka ko tuzaguhemba iki? Uzanyishyura amashuri. Tuzakwishyurira ishuri. Secondaire? Urashaka kwiga he? Cyangwa ikigo bazaguha? Ikigo bazaguha. Okay. Kubera ko Imana yarabikoze. Kandi Imana ihora ibikora. Sibyo? Imana yarabikoze humura. Bizagenda neza. Wowe komeza wizere cya leta tugitsinde tugikubite sibyo ibindi byose na by'Imana zagirite izabikora. Babu ni irihe jambo wabwira abantu barimo kureba kino kiganiro? Twe turasoje. Ni irihe jambo bwira abantu barimo hari abarimo kukureba abana barimo kukureba hari umuntu mvushinze atsinda amashuri ba bashinze atsinda amashuri. Bagufashe uzatsinde amashuri. Imana igufashe uzatsinde amashuri. Okay. Mama, turimo turagana ku musozo. Umutima wawe umeze gute? Wari uzi kutazongera kumbona. Ubu ngubu twongeye turabonanye. Nsanze n'abana bameze neza. Nsanze baranakuze. Uko duherukana bangana ntabwo ariko bakingana. Barakuze kandi ngushimire cyane ko banasa neza. Barasa neza cyane. Nukuri barasa neza cyane kandi biragaragara kubitaho. Imana iguhe umugisha. Uriyumva gute rero kuba byonyine warasigaranye abana batatu ukaba bane sorry bakaba banabayeho neza ntacyo babura? Ntabwo biba byoroshye. Igira hino igira ngo n'Imana yego no mu bantu bamfashije pe ikesha yagufashe n'umutima mwiza ugiye. Urakoze cyane. Mu bantu kwisi yego nuko nabivuga ukagira ngo ni ugushishariza hano. Ibintu by'ingorerana mama na papa banzaje ntabwo babikora pe ntabwo habe na kimwe cya kabiri ariko nabo si urwango ni ubuzima n'ubushobozi buke ariko bakuze umwana wa karindwi mu rugo ntabwo ari urwango babe bamfitiye cyangwa se ngo n'ubushobozi buke n'imbaraga nke bafite no kuba ubu tukiriho tukibona uko turya cyangwa se kumva twiyakiriye ni ukudukomeza kwawe ukadufasha ukadufasha ugenda byicuma amafaranga uduha noneho Imana nayo ikamfasha si
nyasharashare mu kuntu cyangwa se ngo mbure ubwenge kagenda mfasha hari amafaranga twe nabigeze kunyoherereza rero ngira ndagomba mbyibuka mama franje hari ibintu mba ntibuka ayo mafaranga uvuga koko narayaguhaye ubanza hari ugera nari nicaye mu rugo kwa mama mbicaye nari ngiye yo ngiye kubabwira ngo icyo gihe twari turi no mu nkambi ntabyibuka yego twari turi mu nkambi ubwo njya mu rugo kwa mama icyo gihe abana nago kawunga yo mu munsi abari bari kwishobora uyu we byari byayoberanye bazanaga kawunga ngo njye mpa ngo ndarye isosi gusa ndabona byanze byayoberanye ubwo njya mu rugo kwa mama ubwo nyine abari bafite amafaranga barahahaga bakaba basohotse guteka cyangwa se kugura ibiryo hanze ntayo mfite nsohokamo ndaza mbasiga urugendo kwa mama ndababwira ati byanze abana nzari bamereye nabi niba ngombwa ahubwo bararwara na bwaki nsanga no mu rugo na ukuntu bimeze yego ubwo naragiye nsoroma isombe mu rugo kwa mama ndasekura ntereka ku mbabura guteka gutya gusa nta n'ikintu nsikirajyamo ntazi ngo biragende cyakora mu rugo bari bafite n'ubundi kawunga n'ubugari n'amaceri bafite yego bati ngiye gusonga ubugari n'isombe mbajyanire nabo mbazisangisha mu nama mu gihe za sombe ndi hafi kuziterura numva nyoherereje amafaranga mana nahise manuka hariya ku isoko nguriramo tumusoni nguriramo ubunyobwa ngura utuntu twose nshiramo mpaha umuceri ndateka ndabajyanira furake rero burya nubwo umubona ari umwana ameze n'umusaza azi ubwenge yego arambaza sima ko nta mafaranga wari ufite ibi bintu nibyo biguhaye ngo ubituzane bagurira na ji bajyanira n'amata bari barakoresha mu gitondo badoye igikoma gifashe umuntu ufite inshyushya akajya asukamo akavangura ubwo sima ibi bintu mbwira umuntu biduhaye ko nta mafaranga wari ufite wari uri gutaka nanaguriye n'umwana amagi atatu arambaza ati se bikwiye ndamubwira ngo niyaguhaye amafaranga mbiguraho njya guteka furake yarigaraguye mu gihodi twabagamo arigaragura abantu barahurura ngo mbe furake abaye ikibagira afashwe n'ibiciri kandi ari muzima ayo mafaranga yaramfashije imana ibishimirwe sinabyibukaga sinabyibukaga pe ntabwo nabyibukaga sinakubeshya ariko kuba imana yarankoresheje muri ubwo buryo bikabagirira umumaro imana ishimwe cyane kandi n'uyu munsi turakomereza amaboko nta nubwo imana mu gihe ukiri ntabwo imana yakemera ko ikiri kukuba amen ntizanabikore pe kuko ibibangamiye benshi nubwo imana itabangama kuko twe tubona ko ibangamye niyo mpamvu nayo itakemera kubangama ntabwo ibibi byakubaho ngo imana ibishyigikire ngo yabyemere n'ubihangaye ubwo nyine abashaka guhangana n'imana amen ari wowe bahanganye nawe amen ubwo n'ubukurikiye yumve uwabikoze cyangwa n'undi ubirota cyangwa ubitekereza yumve ko azaba ahanganye n'imana burya ntabwo ari wowe bahanganye amen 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 ngereka mbashimire kandi frank ndetse na babu mugomba gukomeza mukaba abagabo sibyo papa wanyu yaratabarutse sibyo papa wanyu yaratabarutse arigendera ariko aterwa ishema no kubona murimo gukura neza sibyo kandi mwiga neza imana ikomeze ibarinde imana ikomeze ibashoboze mu izina rya yesu bizakunda sibyo hanyuma mama turasoje mesaje yawe ku bantu barimo kureba kino kiganiro abantu barimo kureba yago tv hari n'abantu banyandikiye by the way barambwira ngo uzadusurire umugore wa big boss turamukumbuye dukumbuye kureba abana ubu rero barababonye gira ikintu rero babwira abantu barimo kureba kino kiganiro ubutumwa bwawe hanyuma dusoze twebwe tubasigire umuryango tubasigire urugo tubasigire amahoro y'imana tubabwire ngo amahoro y'imana abane namwe nta kindi tubona twabaha uretse kubabwira ngo amahoro y'imana asigarane namwe kandi abane namwe iteka ryose mesaje yanjye mana iya mbere ni ugushima imana yabikoze nubwo yabikoze ariko iracyakora n'ibindi amen kandi izakomeze kukurinda ndayishimye pe ndayishimye ni ukuri nivuye inyuma kandi ntakintu nsigaje ku mubiri wanjye no mu mutima wanjye ntakintu na kimwe mana ishimwe
nshimiye n'abantu nyine bwabo ngabo bavuze ngo uzamudusurire ubwo bari connectuzane intekerezo zanjye kuko navugaga ngo kongera kukubona ahubwo ibi bibaye ntabwo bigikunze ati Imana yago agiye kuva muri Kigali ibintu by'inyamakuru agiye kubireka Imana ubikoreye iki barakoze cyane nabo ntabashimye cyane kuko ubwo barasengaga hari Imana ikabahuza no na connection yego kwifuza kwawe barakoze tugumye dufatanye gushima Imana Imana yakoze ibi nta bindi bizayinanira kandi nanjye mbashimiye ko Imana yanjye bagumye kunyita kandi batanzi banzi ku mashusho yego kino kigano turashyira na nimero yawe hari umuntu ushobora kuvuga ati reka niwe nakoreza igihumbi cyangwa bibiri yego kugira ngo bano bana bakomeze kubaho neza kandi Imana irimo irabikora Imana ibirimo Imana ibirimo hari akantu mfite kuri telefone ubu ngo yaragakunda ajya abona abantu bose ngo Imana ibirimo boro Imana ibirimo maze nawe urabifite Imana ibirimo irimo ndacyabashimye ndabashimye pe kuba bantekerezaho ngaba nari nzi ko ndi umuntu utacibukwa hari ku mayikudu cyane ariko kuri iyo gahunda cyibukwa mbese muri njyewe ubu gucya mpagaze gucya mvuga ko aho ngibukwa ni ku Mana ni kuri yago TV show niho ngibukwa hari kuko nari nzi ko nda muntu abenshi n'abantu benshi babanaga na Profrake si abatuye muri aka karere ka Rubavu si abatuye mu mujyi wa Kigali yari umuntu w'abantu ahantu hatandukanye abantu bamukundaga ari benshi cyane bazaga hano bamwe bandi tugahurira mu mayira ariko nta n'umuntu n'umwe tuduhura ndakeka ko ndi bumusabe nta muntu ukinye kuza nta n'umwe mbese n'uwo mbwiye ngo aramutse ansuhuza anyikiriza adashaka ndakeka ati uyu mugore agiye kumbwira ibibazo ariko nongeye kwigarura icyizere abantu bo kuri Yago TV show bamenye ko pe bampaye icyizere cyane ndabashimye abo bantekerezaho bafatanyije n'Imana nshimye ko pe nkibukwa na Yago TV show bafatanyije n'Imana ndabibashimiye kandi babyumve ko mbashimye pe yego Imana ibampere umugisha nawe Imana iguhe umugisha nawe Imana iguhe umugisha yego nawe Imana iguhe umugisha kandi ikomeze igukurize abana mu buntu bwayo ikomeze kurindira abana ikomeze iguhe icyo kubagaburira mu izina rya Yesu hanyuma ndagira ngo udusengere dusoze ikiganiro framfashe ino mikoro banze niterurire ngo dusengere dusoze ikiganiro keri ngo reka dusengere keri ufate neza tugusenge ngo dusengere urasenga keri twubaha Imana dusenge sibyo gahifate neza tugiye gusenga sibyo tamudufasheshe gusenga kwifata neza tugiye gusenga Imana sibyo gahifata neza turebe ndashaka kora ko wifata neza keri ndashaka kora ko wifata neza kanze nde bifate neza dusenge gahifate neza dusenge fate neza dusenge Thank you.
kandi uracyabikora kandi uracyayihagaze ubushimye neza n'ubuntu bakomeje kutugirira tudasize n'abantu bo kuyikugurisha n'iyo yabutumije ubakugurisha ubagirire neza uwakoze guhaza kwifuza kwabo kandi uracyabahaza kandi uracyabitaho muri rusange twese uracyaduhagazeho ntuteze kuturekura twasaza twaba uruhinja twaba abakecuru n'abasaza twaba abasore warahiye kutazaturekura cyangwa kutazakomeza kutugaragaza byose bikorere kuri uruhinja rwawe byose.